Noneho umuntu wari kunshootinga yitwa Solange. Ndamuhamagara kuwa mbere, ni Solange, bimeze bite? Gahunda dufitanye urayibuka? Ati ndayibuka. None se turakorera he? Ati waretse tugakorera hose. Ndamubwira nti ariko Sora, dukoreye aho nkagutera inda, ubwo urumva byagenda bite? Atari koko Kagabo yayiteye, wabonye yarabaye iki? Kandi koko Kagabo akiyitera abantu batangiye kumuca intege, ngo ayiteye mu zuba ngo izahita yuma. Yamaye aravuga ati jye nzayivomera. Ubu se ntiturya avoka zavuye kuri icyo giti yateye? Reka nanone gusuhuze kandi nguhe n'ikaze ukurikiye Umutaka TV aho uherereye hose. Nizere yuko mumeze neza. Turi kumwe na Genzi Comedy, umunyarwenya kabisa ukomeje kwigarurira imitima ya benshi. Yes, bikaba byari biri kubera nyine ahangaha kabisa kabisa nk'uko nje kubikwereka. Nkubwira ngo kora subscribe niba utarabikora, ndetse ukande like, uduhe na comment. Ngende umuji w'Abanyarwanda. I'm Mr. Mike. I'm next dream. The boy still the Mr. Humble. I'm the reason why JC you seen me now. Alright. Yes, turi kumwe na Genzi Comedy, reka nze nkwereke byinshi. Bruce, ni icyo wabwira aka gatayiga? Tukiri hano, mbere y'uko Bruce Melody abahereza umuzigo mushyashya, yagize atya ahita yizanira Tiger mu nzu. Nyuma yo gutunga imbwa zihenze, ubu noneho yatunze Tiger, Tiger kabisa kabisa. Yitwa Miss Kigali, Miss Kigali kabisa, uzanye fashion zihenze kandi zitangaje benshi ku mbuga nkoranyambaga. Yakomeje kwibazwaho na benshi nyuma y'uko ashyize hanze amakanzu ameze atya. Kweri kweri, Miss Kigali we, Miss Kigali yatwishe, yanatwangije cyane cyane. Akaba ari amakanzu ari kwambarwa n'abakobwa, akaba nyine ari imideli iri kumurikwa nk'uko uri kuyabona. Aya makanzu rero akaba ari amapantaro, sorry, ariko nyine atangaje, akoze ku buryo butangaje, muri kuyabona. Yes, yitwa Miss Kigali rero ku mbuga nkoranyambaga, akaba ari umukobwa ukomeje kwibazwaho na benshi nyuma y'uko ashyize hanze iyi myenda iteye itya. Ngewe mu gutangira nabonaga ari ikanzu, bigeze ahangaha mbona ibaye ipantaro ifatanye, sinzi ukuntu zitwa muri fashion z'abakobwa nyine. Yes, njyewe nitwa Jesse nk'ibisanzwe, mba ndi kugenda mbahereza aho byabereye, aho biri kubera, dore dore dore. Akaba ari ikanzu, akaba ari imyenda rero, uruhande rumwe iba igaragaza umubiri wawe, urundi ruhande ari umwenda bisanzwe. Ibi ngibi muri fashion model ntabwo nzi ukuntu byitwa, cyangwa se iyi fashion ntabwo nzi amazina yayo, ariko I don't know. Yes, nk'ibisanzwe rero ni JC, iyi ni Umutaka TV. Twafashe gahunda yo kujya tubagezaho aho biri kubera, dore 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 aho biri kubera, dore. Yes, akaba ari imyenda rero itangaje. Hanyuma rero uyu muhanzi reka nze Uwo muntu, yemwe umuntu, uwo muntu ntagushuke. Uwo muntu, yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke. Uwo muntu, yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke. Uwo muntu, yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke. Aho uzajya niwe azajya, nshuti yanjye, uri no gusaza. Aho uzajya niwe azajya. Yewe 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 yewe, uramuzi, uramuzi cyane, uramuzi cyane, yitwa Yampano. Yampano, Yampano kabisa, afite impano, mama w'impano, mama wa mpano, mama wa Yampano, impano ya mama wa mpano. Yes, ni impano ya mama wa Yampano. Nk'uko muri kubibona hano, akaba ari kuririmba uwo muntu, akaba ari indirimbo ye nziza cyane, indirimbo yitwa Uwo Muntu, akaba ari indirimbo ya Yampano. Ushaka wagenda ukayireba. Yes, njyewe nitwa JC, iyi ni Umutaka TV, mba ndi kugenda mbahereza aho biri kubera ndetse n'aho byabereye, ngenda ngerayo ndeba uko byari byifashe, nkomeza nigarukira aho ngaho. Ni ibiki byabaye? Aho ngaho uri ni ibiki biri kuba? Yes, njyewe nitwa JC nk'ibisanzwe, iyi nimero yanjye ushaka wampamagara, umpe igitekerezo, umpa comment, impano cyangwa se ikindi kintu wifuza kumbaza. Dukomeza tugenda mbahereza update z'ahantu ibintu biba byabereye ndetse n'ibyabaye ibyo ari byo. Yampano Official, reka nze mbahereze video yose murebe uko byari byifashe. Umuntu yemwe umuntu, uwo muntu ntagushuke, uwo muntu yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke, uwo muntu yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke, uwo muntu yemwe uwo muntu, uwo muntu ntagushuke, aho uzajya niba azajya, nshuti yanjye uri no gusaza, aho uzajya niba azajya, nshuti yanjye uri no gusaza, aho uzajya niba azajya, nshuti yanjye uri no gusaza. Noneho umuntu wari kunshootinga yitwa Solange, ndamuhamagara kuwa mbere, ni Solange, bimeze bite? Gahunda dufitanye urayibuka? Ati ndayibuka. None se turakorera he? Ati waretse tugakorera hose. Ndamubwira nti ariko Sora, dukoreye aho nkagutera inda, ubwo urumva byagenda bite? Ati ariko ko Kagabo yayiteye wabonye yarabaye iki? Kandi koko Kagabo akiyitera abantu batangiye kumuca intege, ngo ayiteye mu zuba ngo izahita yuma. Yamaye aravuga ati jye nzayivomera. Ubu se ntiturya avoka zavuye kuri icyo giti yateye? Mu rugo nta muntu n'umwe ukigura avoka, kereka ejo bundi nibwo numvise nshaka kurya iyo naguze, ndavuga nti reka njye kuyigura. Njya kuyigura harya mu Migina, ngo niho haba iza make. Bruce, ni icyo wabwira aka gatayiga? Nari mfite ishati ya Moshions. Ntabwo uzongera kuyambara. Ngiye no kuyitwika. Yampaye nka Kangurira abantu gutwika amashati yanjye. Oya, ngende mbikuze Ndayiguze. Uburenganzira bwe. Uburenganzira bwanjye, nayiguze amafaranga yanjye. Muri Moshions? Yes, I'm going to burn it. Ishati waguze muri Moshions ugiye kuyitwika? Ngiye.